Hello, guhayikaze kuri video y'uyu munsi, secret number 8. Rero uyu munsi ndashaka kubabwira ibintu byambayeho. Umunsi umwe nari ndimo ndeba YouTube video, noneho mbona akantu k'aga screenshot kariho amanuza ama codes, ariko ayo ma codes araninga ibintu byananiye gukora. Nifuza kuba nahita mfata nk'ayo ma codes noneho nkayashira muri editor yanjye muri VS Code ku buryo mpita nyaraninga ntavunitse biranga. Today ndashaka kujya nkwereke ibanga, sibyo? Ibanga ryo kuba wafata amagambo nk'aya ukayakura mu ifoto uramutse ubyifuza. Rero mu by'ukuri ntabwo ari ibintu bikomeye, imashini yawe nta kindi kintu wongeyemo, ifite ubushobozi bwo gukopya amagambo ari mu ifoto then ukayapasting. And let me show you. Icyo ukora, ureba ya foto yawe ahantu iri, ukayikirikaho right click, ukayopeninga ukoresheje snipping tool. Yes, this is snipping tool. Urabona ko iyi ni snipping tool, sibyo? Aha, umaze kuyopeninga, icyo ukora ujya hano hejuru ukareba akantu kitwa text actions, ukagakandaho. Iyo umaze kugakandaho mu gihe cy'amasegonda make cyane, kaba kamaze kumva amagambo ari mu ifoto, ukaba wayaselectinga bya bindi bitashobokaga, sibyo? Izi za code nari nkeneye, then ukaba wayashira ahandi. Bisobwe njyanye muri notepad. Rem paste. Okay, urabona ko uko ameze muri ya foto neza niko no muri notepad tuyafite tumaze gukopia, sibyo? You can see ikimwe, ariko igitandukanye hano ushobora gukopia ukaba wana savinga ushyashya. Iyi niyo trick y'uyu munsi. Ubwo wakora subscribe, like, share and comment. Kuba ushaka kuduha ibitekerezo ushobora kujya muri comment ukatwandikira noza topic cyangwa se nk'icyo wifuza ko twazakora gutaha muri video. Trick y'uyu munsi yari iyo ngiyo. Mugira umunsi mwiza, ndabakunda. Ciao ciao.